Byinshi biradutangaza, byinshi mu by'ukuri bidutubera amayobera, ariko burya nanone twijye twibuka neza ko burya ijambo ry'Imana ryavuze riti burya ngo nta kigabo kizabura ikigore, nta n'ikigore kizabura ikigabo. Sasa mu by'ukuri rero ibi byo byagenze biti? Sasa rero ni ukuvuga ngo impanga zifatanye zahishuye byinshi ku buzima bwazo nyuma y'uko umwe akoze ubukwe. Ubwo ariko ubwo ni umwe, ariko twabonye ko ari impanga zigize zifatanye. Ubwo sinzi ukuntu bayibaze kandi tubona mu by'ukuri ari impanga zifatanye. Ni ukuvuga ngo rero uwo bita ngo ni Carmen na Lupita nyine Andrade, impanga nyine zifatanye ku mubiri z'imyaka 25, bagaragaje uko ubuzima bwabo bwahindutse nyuma y'uko nyine uwo bita ni Carmen ashakanye n'umukunzi we w'igihe kirekire, uwo bita ni Daniel McCormack. Ni ukuvuga ngo rero uwo bita ni Carmen yahishingiwe nyine mu Kwakira 2024 nyuma y'urukundo rwatangiye mu mwaka wa 2020, ubwo nyine bahuriraga nyine ku rubuga rushakishwaho abakunzi, icyo bita dating app rwitwa ngo ni Hinge. Ni ukuvuga ngo rero aba bavandimwe rero bafatanye ku nda bakaba rero bahuje nyine zimwe mu ngingo z'imbere, harimo iz'imyororokere, ibintu bituma rero abantu benshi bibaza byinshi ku buzima bwabo. Nubwo nyine uwo ni Carmen yashimira cyangwa se yishimira nyine ishyingirwa rye, Lupita we yavuze kenshi ko yihariye kutagira nyine ubushake bwo gukundana, cyo bita ni sexually, bityo rero akaba rero adafite inyota y'urukundo cyangwa se imibonano mpuzabitsina. Uwo ni Carmen rero yavuze ko nyine yishimira cyane cyane ishyingirwa rye, kandi ku buryo nyine uwo ni Daniel amufata nyine nk'umuntu nyine ku giti cye, ari ikintu cyihariye atigeze abonera ahandi. Ni ukuvuga ngo rero uwo Daniel w'imyaka 28 nawe yasubije abatamu cyangwa se abamutunze agatoki, ati: "Abantu benshi bagira amatsiko y'imibonano mpuzabitsina, ariko mu by'ukuri ibyo ntibibareba na gato." Sasa ni kuri ni Carmen na Lupita rero bakomoka muri Mexique, ariko burya bakuriye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika. Lupita rero ashyigikiye rero cyane cyane urukundo rw'umuvandimwe we, akavuga ko nyine Daniel amufata nk'umuvandimwe we ukomeye cyane. Uwo ni Carmen yabwiye ikinyamakuru, yigeze ikinyamakuru cyari cyamusuye, mu by'ukuri aragira ati: "Mu by'ukuri twashyingiwe mu Kwakira nyine dufatanyije n'imiryango yacu." Agaragaza ibyishimo by'igihe cy'ubukwe nyine bwabereye ku kiraro cya Love's Leap Bridge in New Milford muri Connecticut, kandi ashimangira ko asezeranye abyishimiye. Ni ukuvuga ngo Lupita rero we yongera aragira ati: "Mu by'ukuri rero jyewe rero sinshaka kubana n'umugabo." Agaragaza ko nyine adateganya na rimwe kwinjira mu rukundo urwo gushakana n'umuntu uwo ari we wese. Izi mpanga zombi rero zavuze ko benshi nyine bahura n'abantu nyine bababaza ibibazo bibasesi cyangwa se bibaserereza ku bijyanye no gutwita, urukundo n'uburyo babayeho. Bamwe rero bakibwira ko kuba nyine basangiye nyine imyanya y'imyororokere bivuze ko nyine bagomba no gusangira urukundo, cyangwa se ko ubukwe bw'umwe ari ubw'abavandimwe bombi. Ni ukuvuga ngo bita ni Carmen yasobanuye ko nyine abaganga bamwe batinya kubaha nyine ubuvuzi bw'indwara zitandukanye bitewe n'uko nyine bafatanye ku mubiri, nyamara burya iyo indwara igira ingaruka kuri bombi, kuko bijya iyi ndwara ije ihita ijya ku wundi, kuko urumva ko nyine ingingo zabo zirafatanye. Mu yandi magambo twavuga ko ari nk'umuntu umwe, ariko none bavutse ari impanga zifatanye. Isese mbikuri nk'uko mu yandi magambo n'ubu rero burya bahura n'imbogamizi nyinshi burya no kwibazwaho cyane cyane n'abantu. Bombi bemeranyije ko Carmen ari we uzashaka na Daniel mu buryo nyine bwemewe n'amategeko, naho Lupita rero ahitamo nyine kutabijyamo. Bongeraho ko Carmen na Daniel bumvikana batabaho mu buryo bw'imibonano nk'uko nyine benshi babitekereza, ahubwo nyine urukundo rwabo rushingiye ku bumwe, ubucuti n'icyubahiro. Ku rwego nyine rw'umubiri rero burya basangiye nyine zimwe mu ngingo zitandukanye n'imyanya y'imyororokere, ariko nyine kuri wese afite nyine umutima we, amara ye n'ubuhumekero bwe. Carmen kandi burya yamaze gusa cyangwa se gusanganwa indwara ya. Endometriosis igira nyine ingaruka kuri bombi. Ni ukuvuga ngo rero uretse ibyo rero, cyangwa se mu yandi magambo uretse ibyo, babasha nyine no kwiteza imbere binyuze mu gusangiza ubuzima bwabo ku mbuga nkoranyambaga no gukora n'ibindi bitandukanye, nk'uko nyine bitangazwa n'abantu benshi ndetse n'ibitangazamakuru byinshi. Mu yandi magambo bumva ko ni ibintu bitangaje cyane. Sasa mu by'ukuri rero, Carmen na Lupita, umwe nyine yarashatse mu gihe undi avuga ko nta bushake afite bwo gukundana. Sasa rero mu by'ukuri rero impanga Carmen na Lupita rero baratangaje byinshi ku buzima bwabo, kuko byinshi bigiye bitangaje nyine ukuntu umwe byitwa ko yashatse akaba afite umugabo, undi bikaba byitwa ko atashatse, kandi mu by'ukuri urumva ko barafatanye. Hanyuma ubwo urumva ubwo nimba bajya mu by'imibonano mpuzabitsina n'umugabo, urumva ko nyine uwo mugenzi we nawe bareba, kandi tubashije kubona ko mu by'ukuri banahuje iki, banahuje imyanya myibarukiro. Ubwo urumva ko rero mu by'ukuri rero ni uko biri. Gusa nanone icyo natangiye vuga ni uko burya nta kigabo kizabura ikigore, nta n'ikigore kizabura ikigabo. Iryo ni ijambo ry'Imana mw'abantu mwe. Ibyo byanditsemo muri cya gitabo cy'ibyanditswe byera. Mw'abantu bacu, turabakunda, ariko naho ubutaha.